Yesu ashimwe. Kandi nanone, ntore z'Imana, turabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Amahoro y'Imana bane namwe. Tugarutse kandi nanone mu ijambo ry'Imana. Ijambo tugiye gusoma riri muri Zaburi 120, 24, ku murongo wa mbere. Reka dusome twihuse, hanyuma tubone gusenga Imana. Bibiliya iravuze ngo: "Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, abera ko ariko bavuga none. Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ubwo abantu baduhagurukiraga, baba baratumize bunguri tukiri bazima. Ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe, amazi aba yaraturengeye rwose. Isuri iba yaratembye ku bugingo bwacu, amazi yihindurije aba yaratembanye ubugingo bwacu. Uwiteka ahimbazwe, utadutanze kuba umuhigo w'amenyo yabo. Ubugingo bwacu bukize nk'uko inyoni iva mu kigoyi cy'abagoyi. Ikigoyi kiracitse, natwe tuvamo turakira. Gutabarwa kwacu kubonerwa mu izina ry'Uwiteka waremye ijuru n'isi." Imana ituganze kandi Imana itugirire neza. Haleluya! Bibiliya iravuze ngo: "Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu," ngo abe ariko Abisirayeli bavuga none, ngo iyaba Uwiteka atari we wari kuba mu ruhande rwacu, ngo ubwo abantu baduhagurukiraga, baba baratumize tukiri bazima. Imana itugirire neza kandi Imana ituganze. Inshuti yanjye, hari ibyo Imana yakoze, hari ibyo Imana yakoze, kandi si rimwe, si kabiri, si gatatu. Imana yarakoze, yabaye mu ruhande rwawe, Imana yarakurinze, Imana yarakwimanye, kandi n'ubu iracyakwimana. Ngo amazi aba yararengeye ubugingo bwawe rwose. Uyu mwanditsi Dawidi avuga aya magambo, yasubije amaso inyuma, ahera muri kavukire, ubuzima bwo kwa se na nyina, agera arwana, ahanganye n'intare, ahanganye n'idubu, ariko Imana igenda imukoresha iby'ubutwari. Areba uburyo Sawuli yagiye amurwanya. Aha niho yahereye yandika iyi zaburi, aravuga ngo: "Iyaba Uwiteka atari we wari mu ruhande rwacu, ubwo ababisha baduhagurukiraga, baba baratumize tukiri bazima." Aravuga ngo ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe, imigambi igacurwa, utunama tugakorwa, imitego igategwa, Imana igategura ibikombe by'amarozi, bakabitunganya neza rwose, inzira turi bucemo bagashyiramo ibintu, bakava hano bakajya ibunaka, bakazana amahembe, bakazana ibitongero, bakazana ibitega, bakohereza ibyo mu miyaga ntibigufate, bagatuma amagambo mabi y'imitongero ntagire icyo agutwara, bakavuga ngo ntacyo uzaba, bakabona ubaye, bakavuga ngo ntuzabyara, bakabona urabyaye, bakavuga ngo abana ntabaziga, bakabona barize, barakuze, bakavuga ngo ntuzashyingira, ntabakwe ntabakazana uzabona, ukabona ibyo byose Imana irabikoze. Aha niho Dawidi yashingiye, aravuga ngo: "Uwiteka ahimbazwe." Aravuga ngo: "Ikigoyi kiracitse, natwe tuvuyemo." Hari ibigoyi byinshi Imana yaciye, ibigoyi by'amahembe, ibigoyi by'ibitongero, ibigoyi by'amagambo, ibigoyi bya gereza, ibigoyi bya gisida. Aho hose Imana yagiye igukurikirana. Uwiteka rero ahimbazwe. Unyemerere uze kuvuga, upfukame imbere y'igitanda cyawe, upfukame aho ugeze, aho uri, upfukamishe ndetse n'amavi y'umutima niba utwaye, ucyumva iyi audio, uvuge ngo: "Uwiteka ahimbazwe kubw'umugore wanjye, Uwiteka ahimbazwe kubw'umugabo wanjye, Uwiteka ahimbazwe kubw'abana banjye, Uwiteka ahimbazwe, Uwiteka ahimbazwe kubw'imirimo yakoze, Uwiteka ahimbazwe kubw'urubyaro wampaye, Uwiteka ahimbazwe, Uwiteka ashyirwe hejuru." Nashakaga kukwibutsa ko hari imitego Imana yakuyeho. Nashaka kugukangura umutima. Icyumba kimwe cyabuze amashimwe kuko hari ibigutwikiriye bigaragara nk'ishyamba ry'ibibazo n'ibigeragezo. Ubyipfupfunyuremo, ubicomoke, ubivemo, bikuveho, wongere ubone amashimwe, wongere uhimbaze Imana, wongere ushime Imana. Uwiteka ahimbazwe utaragutanze ngo ube umuhigo w'amenyo y'abanzi bawe. Turagushimiye, Uwiteka Mana yacu, turaguhimbaje Yesu, izina ryawe nirihimbazwe. Wakoze ibyo wagombaga gukora, ibindi nabyo uzabikora, ariko wabanje ibibanzwa. Wakuye inziga ku magare z'Abanyegiputa, wahiritse igitare. Mana, tuvamo turema, turiho kubw'ubuntu bwawe. Turagushimira, Mwami Imana, ko wagize neza. Wagize neza, Mwami Imana, ubwo ababisha baduhagurukiraga. Wagize neza, Mana, ubwo abarozi baduhagurukiraga. Wagize neza, Mana, ubwo batutumaga amahembe ntadufate. Wagize neza, Mana, ubwo ibitega byaducitse tazomene sayinigre. Wagize neza, izina ryawe nirihimbazwe. Ngaho komeza uganze, komeza uturinde, komeza uduhagarareho. Ijambo ryarambwiye ngo uri mu bwihisho bwayo we. Mwami Imana, aba mu gicucu cy'Ishobora byose. Dutwikirize umutaka wawe, reka tube munsi y'ukuboko kwawe. Mana, icyubahiro kibe icyawe. Turabigushimiye Yesu, komeza kuganza no gutegeka. Umugisha buri muntu wese uri bwumvira ijambo kandi uri burikurikirane akayiriha agaciro, umuha umugisha kuko uri Imana. Urakoze kubyumvisha, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha.